No, ndajya navuga ngo se komata. Oya. Abwira abantu ngo inana ngo meze ngo wajanje uraza ngo tukayije turikinira Ibyo si byo iby'abana. nshaka, ibyo si byo ariko ndarondera. Na uri kuvuga ngo ushaka umuntu nakubarira inkuru. Oya, ntabwo ari ibyo nyine, tutavuganye cyane tuvugane. Njye nawe. Yeah, cyane. Oya, hatekana, nta ngorane. Icara tuvugane. Icara tuvugane, tekana. Basi mbwira izo nkuru zose nyine wicaye, sibyo? Oya, iyoroshe, reka kwigumya. No, icara, icara. Niba ushaka kunganiriza izo nkuru none, icara nyine uzintere. Ziraje, ziraje inkari. Oya, nawe reka gusarira, ntise ugiye kwinsoba kubu nyene. Icara, sobana hano, nta ngorane. Rero mbwira hama ngo byagenze gute rero, précise. Tekana rero tuvugane. Buriya mabuja, kwifata uri umukozi wo mu rugo, ukavuga ngo ukuyemo imyenda zawe imbere ya mabuja umupatoro, ntari byiza. Kandi ni n'icyaha imbere y'Imana. Buriya Imana mu bintu yangaga n'ubusambanyi bubagamo. Nje nuko mbwizaga abantu kuri bakavuga ngo nsabe ngo mbaga igihwerahwera, ariko ibi ndabigambye kandi aho mfite ubwoba bwo kubivugira mu maso gawe. Mabuja wakwihangana ukamutegereza igihe azazira, akaba aribwo muzabikorera.